nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati umuvandimwe wawe naramuka acumuye umusange maze umuhane mwiherereye nakumva uzaba ukijije uwo muvandimwe natakumva uzashake umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo ibyo bikiranurwe n'abagabo babiri cyangwa batatu niyanga kumva abo ngabo ubibwire ikoraniro niyanga kumva ikoraniro abakubereye nk'umunyamahanga n'umusoresha ndababwira ukuri ibyo muzaba mwaboshye munsi byose bizabohwa no mu ijuru n'ibyo muzaba mwabohoye munsi bizabohorwa no mu ijuru byongeye kandi ndababwira ukuri niba babiri muri mwe ku isi bashyize hamwe ngo bagire icyo basaba bazagihabwa na Data uri mu ijuru koko iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye mba ndaho hagati yabo iyo ni evangeli ntagatifu Kristo Yesu akuzwe bavandimwe kugira ngo turusheho gucengera no gucengerwa nibanga riguniye mu ijambo ry'Imana tumaze kumva ni ngombwa kwishyigikiza ibyo twagendeyeho mu cyumweru gishize aho twigishwaga uko imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho akaba ariyo mpamvu twibutswaga ko umusaraba n'ubukristo ari indatana dore ko kuba ku isi atari ukudamarara ahubwo ari ukurwana inkundura Yesu nibyo yashimangiraga agira atushaka kunkurikira niyanjye ubwe aheka umusaraba we maze aza nkurikire kuko uzashaka gukiza ubuzima bwe azabubura naho uzahara ubugingo bwe kubera njye n'inkuru nziza akazaburonka kuri iki cyumweru ho liturujira twerekeza ku buzima busangiwe nk'uko mbese n'umuco wacu bivuga neza mu kwemeza ko kubaho ari ukubana ndetse akaba ari no kwibanira no kubana ibyo bikaba bigomba kuturinda kuba abanyabwigendaho cyangwa kuba abantu bindeba ntiwibagirwa ariko kwibanira ntiwirangarane ntiwirangareho kera bajyaga bavuga ko ngo wirangayeho komini mutwara ibye n'ubu hari ibindi byabigutwara ni nayo mpamvu hemezwa ko umutwe umwe wifasha gusagusara ntiwifashe gutekereza ndetse ngo nuruhahirwa na babiri ntirurara ubusa bavandimwe ivanjiri ya none irashimangira iby'imibanire ya muntu n'umuvandimwe we mugenzi we wakosheje yarangiza ikanavuga n'iby'ubusabane bwo mu isengesho muri rusange navuga ko ari ingingo ikomeye kandi igezweho kuko imibanire yacu mu miryango y'iki gihe usanga irangwa n'ibibazo by'inzitane biterwa ahanini n'ibikomere by'ingeri zose twifitiye kuko twabyiyumviye ikibazo Yesu atwerekezaho n'icyo umuvandimwe wakoze ikosa nubwo bwose hari ahandi bivugira ngo umuvandimwe wawe nagukosereza uzabigenza utya Matayo we arahitamo guterura agira ati umuvandimwe nagwa mu ikosa agasa ariko n'uwemeza kwiryo kosa rikorerwa mugenzi w'umuntu babana mu muryango umwe fora rero ariko bigenze wabyifata mwute mugenzi wawe iyakugiriye nabi ubigenza ute
kumwitura inabi, kumworohera umwihorera, gutsindisha ineza inabi kuri Yesu we mu byo guhanana kivandimwe arabyerekeza ku ntambwe eshatu zigomba guterwa. Intambwe ya mbere ni ukumusanga maze ukamuhana mwiherereye imbona nkubone. Intambwe ya kabiri aravuga ati iyo atakumvise ni ugushaka umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo ibyo bikiranurwe n'abagabo babiri cyangwa batatu. Intambwe ya gatatu ati yaramuka byanze burundu ugomba kubibwira ikoraniro maze bigakemurirwa aho ngaho. Bavandimwe, ubusanzwe imbere y'ikibazo nk'icyo cyo kubana tugira ibisubizo byinshi birimo kwihorera kuri uwo muvandimwe, ivanjili ya none ikaba itabyemera kuko n'ubundi bavuga ngo iyo urugo rugututse ukarusubiza urarusenya. Indi myitwarire ishoboka ni iyo guceceka ukemera gushinjagira ushira aho gushyamirana na mugenzi wawe. Umwanditsi w'ivanjili agasa n'ugaya iby'iyo myitwarire nayo ahereye ko rimwe na rimwe ibyo byubaka guceceka birubaka ariko bishobora no gusenya kuko byazana utubazo n'ibibazo bya bindi mbese byo gukemura ikibazo ugatera ibibazo bibiri. Ushobora gukemura ikibazo kimwe ugatera bibiri ariko byo byari ibiti ubundi niho bajyaga batubwira ngo nutema kimwe ujye utera bibiri ariko ibibazo byo iyo ukemuye ikibazo ugatera bibiri ubahubwo urushijeho gukaza ibintu. Duhereye aho rero twavuga ko ivanjili uyu munsi itwibutsa ko abantu ari magirirane hose no muri byose, bityo rero tukaba duhamagarirwa ibintu bibiri: guhanana kivandimwe hamwe no gusengera hamwe. Ibyo byombi tukabikora twibuka ko n'ubusanzwe mu Kinyarwanda mu muco wacu ngo abanze gusangira impundu basangira induru, mu mateka wabyibonera. Byongeye kandi burya ngo ntawe ufite uburenganzira bwo gushishira aho abandi bashirira. None se koko niba hari ahatuma ushisha, kuki utahatungira abandi agatoki cyane cyane abashira? Niba ushisha kubera iyi mpamvu, kuki utatungira abandi agatoki aho washishiye kugira ngo nabo bareke gukomeza gushira? Niba warashize se hari abuzi bashishe cyangwa bashishe, kuki wirengagiza ko mu Kinyarwanda usinzira arora uburiri aba yigiza nkana? Kuki twigiza nkana kandi turuzi aho twahahira? Tubyibazeho kuko ngo ubwiwe icyazi akoma ho gatima. Bakristo bavandimwe, nk'uko twabyiyumviye no mu isomo rya mbere, nubwo bwose guceceka cyangwa gucisha make bifasha mu buzima, bya bindi mbese bavuga ngo ubambe isi ntakurura, hari henshi bitemewe guceceka, henshi hasaba kuvuga bigafatwa ndetse nk'ubutwari, by'umwihariko iyo hagamijwe kwamagana ikibi. Ni nabyo bita kuburira umuntu ugamije gukuza ubuzima no kuburengera. Aka Ezekiyeli twumvise abwirwa ati igihe uzaba wumvise ijambo rivuye mu kanwa kanjye ujye ubaburira mu kigwi cyanjye. Ndamutse mbwiye umugome nti wa mugome we ugiye gupfa, naho wowe ntumuburire ngo ahindure imyifatire ye mibi, uwo nguwo azapfa azize ikosa rye kandi ni wowe uzaryozwa amaraso ye. Ngaho rero aho bemeza ko umuntu ashobora kuzira byinshi mu muco wacu ngo utazize inarabyaye azira inarashatse, twiyibutse ibyo byo guceceka aho bigeza abantu, aho bigeza sosiyete nka sosiyete nyarwanda, aho byatugejeje ibyo bitaga politique de silence. Ugaceceka ukabubaye ntibindeba kandi bikureba, ingaruka z'ibyo ziba ari mbi. Ni muri urwo rwego nanone ibyabwiwe Ezekiyeli byagiye bibwirwa n'abandi
nko mu gitabo cy'Abalevi tubona Isirayeli itumwaho Musa kuyibwira ati ntuzagirira umutima mubi umuvandimwe wawe ariko mugenzi wawe nacumura ntuzatinye kumuhana kugira ngo hato atazavaho gupfana ntabwo mugenzi wawe yagombye kugupfana kandi ufite ibyangombwa byatuma mu kumubwira mu kumuburira ava ibuzima gani buzima fora ribangahe bajya badupfana bazize ko twabatereranye titubabwiza ukuri nyamara twese tuzi neza ko ijambo ryiza ari muri umuna w'Imana Yesu nawe rero twamwiyumviye yunga muryabo bamubanjirije akanongeraho ariko ko guhana bya kivandimwe bidasaba kuvuza urwamo kuko anabikora wiherereye hariya twumvise ngo umuvandimwe wawe naramuka cumuye umusange maze umuhane mwiherereye koko rero kubera urukundo rwa kivandimwe mu kwanga kumukoza isoni imbere y'abandi bya bindi bita kwandagaza birakwiye gushaka inzira y'ubwiyunge nta kuvuza ihembe cyangwa gusakuza Yesu ati nakumva uzabukijije uwo muvandimwe birumvikana rero ko usibye inshingano dufite zo kuburirana nk'abavandimwe tunasabwa nanone kwitoza kumva abandi mu nama batugira kuva kwizima ribi aribyo bigenura kutihagararaho mu mafuti burya icyo Yesu apfa n'abafarizayi kimwe n'abasa nabo nuko kwihagararaho kudashaka kuva kwizima bakubwira ntiwumve nyamara bagucira amarenga y'ingaruka zakubaho ivanjiri iradutoza kutihagararaho mu mafuti kumenya kuva kwizima kugira ngo tutazamera nka wa mugabo ngo hari umugabo wigeze gutahavuye ku kazi ariko ngo inzara imumereye nabi ageze mu rugo asanga ifunguro ritaraboneka ariko naivuga ngo nangiye kuvuga ngo irya mbere ryari ryabonetse kuko umugore yaramutegereje kugira ngo naza asonga ubugari ariko ibyibanze byari byabonetse umugabo ariko atangira kugira amahane abaza umugore impamvu atarangije gutegura ifunguro undi akamubwira ati nateguye akaboga ariko sinari gusonga ubugari utaraza none rero ubwo hageze isorori ry'ibyo bya mbere riraho ngaho reka nje gusonga ubugari kuko ubugari bataburya bwahoze aragenda ariko ngo inzara igakomeza kubaga uwo mugabo abonye icyo gisorori kimuteretse imbere cy'inyama irari riramwica cyangwa se muri urumba simbizi ahita ubwo umugore wari gushashyana ngo agire vuba undi akamwoshya igitutu ngo uhagize vuba undi akavuga ati se ndasonga ubugari kandi amazi atarashyu hatarabira uko abigenza gutyo niko wawundi ngo ahise afata inyama muri za zindi kazi zigishyushye ayimura azimira bunguri nyirenga igisambo nibwo imunizi iramunega ari arasamba neza arasambagurika kera kabaye umugore abarangije gusonga ubugari abuzanya bugejeje aho ngaho asanga byakomeye uwo yarabuzaniye ngo babusangire ari gusambagurika yitabaza inshuti n'abavandimwe barimo n'abaganga kugira ngo barebe ko bakize uwo muntu kuko yari ameze nk'urwaye igicuri biza kurangira abuza abaganga nabo burya abaganga ari ibyo batavura ari ibyo Imana yabahishe bavura nyine bimwe bindi ndikanone byaje kurangira rero umuntu asambaguritse batangiye kugira ngo bahatabaza batabaze bavuza n'ambulance bamujyane kwa muganga kuko intomo y'icyo yari yamurenze kera kabaye bagishakisha ibisubizo abo baganga iby'ubuganga bwabo ntacyo byagezeho haza umugabo nawe byegeze kugendekera gutyo amenye ikimwishe ikirimo kimwica ahita avura neza ujya ari abantu bavura batarabyize yahise afata igipfunsi akimutikura mu gituza yanyamira turumbuka iturumbutse atangira kugarura ubuyanja noneho buhoro buhoro ariko akajya abona abantu bose bamukikije aho abantu bahageze ngo akabona bamukanuriye kandi ari ukanuye noneho kera kabaye amaze
kubona bintu bitangiye kujya mu buryo ahita avumbuka reba ikintu ababwira arababwira ngo kwivana mu isoni kuko ngo bamukanuriye kandi ari ukanuye amaso kubera inyama aza kubabwira rero ngo ntibibatangaze mu bwoko bwacu iyo turakaye turuka inyama uko nukwihagarara kwa mafuta kandi hagataho iyo nyama aho yari yanyuze kubera kumutwika no kuyirya kuri ubwo buryo yari yahangije yavuze yaza kuvuga uko byagenze nabo baganga baraho bahataramiye bari gushakisha uburyo bamwomora ibisare yatewe n'iyo nyama yanyuze mu nzira itagombaga kunyuramo niba ariko twavuga kwihagararaho bibaho hari abantu bashobora kudupfana cyangwa bakanapfa neza bakitaba imana bazize uko kwihagararaho uyu munsi rero turanasabwa n'ivanjiri kwemera kuva kwizima ukajya wemera ibikubayeho niyo byaba byanyuze muri muzira zimeze nk'izuwo mugabo kugira ngo ibikurikiraho bitume wongera kugira ubuzima nakwita ko ari buzima duhereye aho rero bavandimwe byumvikane neza ko ikiba kigamijwe muri uko kuvana umuntu kwizima cyangwa kuva kwizima kuri wowe no guhanana ataru muri uko guhanana ataru kumvishanya yuhanya umuntu cyangwa se gushaka inyishyu ahubwo ni ukwisuganya hare mwarema imibanire y'ubumwe n'ubwumvikane hagati y'abavandimwe ngubwo rero uburyo bwo gukiza umuntu bunyuranye no kumutakaza usa n'umusonga cyangwa se umuhwanya n'igicumuro cye ibyo rero twabyerekeza kuri ya mvugo isanzwe tuzi ivuga ko abanyabyaha babikizwa nitwemere ko abanyabyaha babikizwa kuko ari igihe no mu bukristo bwacu tutagezaho abanyabyaha barabikizwa iyo babishatse ariko kandi iyo natwe tubigizemo uruhare tukabibafashamo kera mu muco baravugaga ngo akabaye ishwende ntikoga ivanjiri twigisha duherekuya none ko akabaye ishwende koga kagacya kagashira n'umunuko biterwa n'ukoza n'icyo akogesha nawe ari kubigizemo uruhare kuko nawe ari cyo ugomba gukora dusabe rero ingabire yo kwifasha no gufasha abandi kuva mu bibi aribyo kuva ibuzimu tugana ibuzima ibyo twageraho twiyemeje kuburirana guhanana no guhanurana twitwaje kandi imana n'inzira zayo tuzi kandi ko idashobora kuyoba cyangwa kutuyobya bavandimwe Yesu udutoza guhanana bya kivandimwe aranadushyira imbere ibyo umuvandimwe udahanika hari abantu badahanika uhana ntibahanike wa wundi wanga kumva no kuva kwizima rye ribi wa wundi mbese wihagararaho mu mafuti kuburyo atanumva ikosa cyangwa icyaha cye bityo akaguma mu macakubiri azira ubwiyunge nguwo rero utuma dutera indi ntambwe ya kabiri yo guhanana mu guhanana Yesu ati natakumva uzashake umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo ibyo bikiranurwe n'abagabo babiri cyangwa batatu bityo rero Yesu arashimangira umuco mwiza wo kutandagaza waducumuyeho kenshi na kenshi twebwe iyo baducumuyeho aho kugira ngo twegere uwabidukoreye dusabane imbabazi nyuma yo kuvugana dushaka abandi bantu bamwe bamwemeza ikosa rye nk'abashinjacyaha mbese bamuvuga nabi ndetse tukaba twanamusebya ibi byo gutesha abantu agaciro Yesu we rero arasa n'udutoza uburyo bwo kuguyaguya umunyacyaha wagombye gufatwa nk'umunyabyago ukwiye kwitabwaho adateshejwe agaciro wagira ngo ni bya bindi hari uburyo bakoreshaga nabo bukoreshwa bavugaga bwo kubohora inzoka ku gisabo kuko umuntu ari igisabo cy'Imana cyangwa ruta igisabo mu muco wa Kinyarwanda twakwibutse gihe mu mateka y'igihugu cyacu umwami Rwabugiri yigeze kugisha inama abirube ndetse n'abagaragube hari abitwa ba Rutoganshuro n'abitwa bavuna ingoma baremera rya vuna ingoma
icyo gihe ngo yabagishaga inama y'ikintu gikomeye cyari kibaye mu mateka y'igihugu ngo umwamikazi Nyirakigeri Murorunkwere bavugaga ko yaba yari yaratewe inda n'umugaragu witwaga Seruteganya arabahamagara abagisha inama umwamikazi mureho umwamikazi watewe inda n'yivanga inda y'indaro n'umugaragu ati twabyifatamo bite noneho akoresha imvugo ncamarenga ababwira ngo iyi nzoka yizingiye ku gisabo iyo ushaka kwica inzoka yizingiye ku gisabo wabigenza uti icyo ni ikibazo namwe mwabazwa Rutuganshuro umwe muri abo ahita avuga ati urakubitana byose bikameneka hari benshi bameze nka Rutuganshuro urakubitana byose bikameneka ukubise igisabo na yanzoka byose bikameneka mugenzi we uwo Remera ryavuna ingoma aramubwira ati oya sha suko bigenda inzoka urayikanga ikava ku gisabo ukayica kuko kizira kumena igisabo mu kinyarwanda nibyo kandi no mu bukristo nibyo kirazira kumena igisabo bavuga uyu kimenye urakibyara kibyaye igisabo rero mutekereze utwite igisabo niyo mpamvu bagitwara bigengesereye umunyacyaha rero ku mana aruta iki cyo gisabo gisobanura imbere y'abanyarwanda umunyuntu niyo yaba umunyamakosa te ni umwana w'Imana w'ikinege ni igisabo kirazira kumumena cyangwa se kumuhwanya n'inabiye ugomba kumuguya ukagugayaguya ya nabiye ikamuvaho ugakiza umuntu ya nabiye ukayamagana mubohore rero iyo nabi mu ntambwe eshatu yeza twibutsa uyu munsi aricyo twasozerezaho wenyine nawe niyanga witabaza abandi babiri cyangwa batatu nibinanirana witabaza ikoraniro ari ry'abantu binararibonye wenda bazatuma yikubita gashye ngo niyanga kumva ikoraniro abakubereye nk'umunyamahanga cyangwa se umusoresha koko rero bavandimwe ni muvandimwe w'umukristo akomeje kunangira akanga kwishuza icyaha gikomeye yakoze ibyiza kuri Yesu nuko utagirana nawe umubano mbese nk'uko abayahudi babigenzaga ku banyamahanga batari bazi Imana y'ukuri n'abasoresha b'abanyabyaha kandi rero koko baravuga ngo inzu y'inkuba yisigaraho bavandimwe mu gusoza mu kudutoza gutera izo ntambwe uko ari eshatu bitwerekeze ku gihangayikisha nyagasani bityo natwe kigiye kiduhangayikisha dore ko ngo umwambari w'umwana ashinjagira nka shebuja kubana kivandimwe kwirinda amacakubiri aho yaba aturuka hose tumwigireho byinshi birimo kudasakuza mu gukemura ibibazo kudacika intege kwihangana guhigihigihe ni muri urwo rwego rero twashyira no mu bikorwa uriya mwitozo wundi wo gusengera hamwe kugira ngo dutakire Imana ize mu byacu gutaka nyine kimwe no kuyitaka tuyishimira duhereye kuko idufasha kwifasha no gufasha abandi bikikatubera inshuti mu guterera gasozi k'ubuzima ubuzima ni nka gasozi kandi mu kinyarwanda ngwa gasozi gaterera ugatega inshuti tuterera ubuzima rera ko gasozi kacu k'ubuzima duhanana kivandimwe kandi dusengera hamwe bitume tugira iyacu impuruza ya Paul mutagatifu ngo nitugira nituramuka tubere tugira umwe tugize umwenda tuberamo mugenzi wacu ujyubure umwenda w'urukundo dukundane nk'uko Kristo yadukunze muri iyi misa dusabirane gukorana byose urukundo bityo rero tugirane umwenda gusa w'urukundo kandi tuzi urukundo uko ruteye ibiruranga rurihangana rwitangira abandi ntirugira ishyari ntirwirarira ntirwikuririza ntacyo rukora kidahwitse ntirugira inzika ntirwishimira akarengane ahubwo rushimishwa n'ukuri tubikore tubisabe twibuka ko no mu kinyarwanda ngo urukundo rw'inshuti rubonerwa mu gacuma ntabwo ari mu magambo gusa kuko amatama masa atavugisha amatwi y'umutware
dukomeze tubisabirane iki cyumweru kitubere intandaro yo kubaho kubaho no kubana kubaho no kwibanira ndiwiyibagirwe nyagasani Yesu nabane namwe